ari hagati aho babambye umwana w'intama. umuririmbyi atangiye agira ati hari umusaraba wari hagati y'abambuzi, aho niho babambye umwana w'intama, uwo nta wundi ni Yesu Kristo, kandi kubambwa kwe no kubabazwa kwe nitwe yaziraga. Yesaya niwe wagize ati rega imibyimba ye niyo yadukirishije. Amaze rero kunyura muri izo zose nk'uko twagiye tubivuga, yahise aducira inzira kugira ngo nitwemera kuyinyuramo tuzagere mu bwami bw'Imana. Reka rero mbasuhuze bakunze b'ikiganiro ijambo ry'ubugingo, mwese aho muri mudukurikiye. Reka mbahe ikaze mu ijambo ry'Imana, reka mbahe ikaze mu kiganiro ijambo ry'ubugingo, dusenga Imana tuyiragiza tuyisunga kugira ngo ibane muri natwe muri ka kanya keza k'ijambo ryayo. Mana yacu, ni wowe uduhamagarira kugukorera, ni wowe uduhamagarira kugukurikira, kandi wabwiye kuri uramubwira uterega kuro, ubwo nguhamagaye mu izina nzakujya imbere ahataringaniye mparinganize, nzavunagura inzugi z'imiringa n'ibihindizo by'ibyuma nabyo nzabicamo kabiri. Nzi neza kuri Imana izabana natwe kandi ibana natwe kugeza ku mperuka y'isi. Niko wabwiye abigishwa urababwira uti umva mbabwiye ndi kumwe namwe kugera ku mperuka y'isi. Nibyo uri kumwe natwe kugera ku mperuka y'isi. Bana natwe mu mwanya w'ijambo ryawe, kandi imitima yacu ihindurwe n'ijambo ryawe, kuko nzi neza ko muri ryo harimo imbaraga zo guhindura byinshi. Byose ubikorere kwiyubahisha mu izina rya Kristo Yesu, amen. Nzahora ndirimba umusaraba wa Yesu, niwo gakiza kacu katurutse. Turakomeje n'inyigisho yacu turimo tuganiraho igira iti imisozi irindwi umukristo anyuraho yerekera mu bwami bw'Imana. Imisozi irindwi umukristo cyangwa abizera banyuraho cyangwa baterera berekera mu bwami bw'Imana. Aka ni agace ka gatatu k'inyigisho, aho tugiye gukomeza tureba umusozi wa kabiri. Mbibutse ko mu gace ka kabiri aribwo twabonye umusozi wa mbere. Uyu musozi twabonye ko witwa umusozi w'urwambariro. Ni umusozi umuntu ageraho akiyambura ibimuremerera byose n'imbumburi zose akuye mu Egiputa, ubundi akambara umwambaro urugamba, akambara umwambaro umwemerera kunyura muri iyi nzira. Mbibutse ko iyi nzira kubera gufungana kwayo, nk'uko Yesu Kristo yabivuze, ntabwo byemerera umuntu kuyinyuranamo imbumburi, ntabwo byemerera umuntu kuyinyuranamo ibyo atanga se iburyo ibumoso, ibiki byose biba bimusaba kubanza kubitura akabyiyambura, kugira ngo atazagira uwo abikomekesha, kugira ngo atazagira uwabijomba, kuko iyi nzira ni ngufi, ni ndirafunganye, kandi haba harimo n'abandi bagenzi. Iyo rero umuntu ayinjiyemo atwaye ibifurumba, atwaye ibifuka, iby'amabuye, iby'ibiti, iby'amahwa, iby'ibyuma, iby'ibiki, uzasanga akomeretsa benshi mu nzira, kubera ko atigeze anyura ku irembo risukirwa ngo babimwake. Nibamara kubimwaka bamwambika umwambaro umwemerera kuyinyuramo, atagira ubangamira, atagira uwagora, atagira uwo asitaza. Dusoma ijambo ry'Imana, dukomeze n'agace ka gatatu tureba n'undi musozi umukristo tunyuraho tugana mu bwami bw'Imana. Munyemerere duhere hano mu gitabo cya Yeremiya umuhanuzi,
Yeremiya igice cya 20 umurongo waho wa 7. Yeremiya 20 umurongo wa 7 yaragize ati ayi Uwiteka waranshutse nemera gushukwa undusha amaboko nicyo gituma unsinda mbindutse urwamenyo umunsi wose umuntu wese aranseka ayi Uwiteka waranshutse nemera gushukwa undusha amaboko nicyo gituma unsinda mbindutse urwamenyo umunsi wose umuntu wese aranseka. Twigire muri Matayo ubutumwa bwiza, Matayo ubutumwa bwiza igice cya 11 duhere ku murongo waho wa mbere tugere kuri 6. Ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo bwanditswe na Matayo ni igice c'11 umurongo waho n'uwa mbere turagera ku murongo waho wa 6. Yesu amaze gutegeka abigishwa be 12 avayo ajya kwigisha no kubwiriza abantu mu midugudu yabo. Ariko Yohana yumviye mu nzu y'imbohe ibyo Yesu akora, atuma abigishwa be ko bamubaza bati mbese ni wowe wa wundi ukwiriye kuza cyangwa dutegereze undi? Yesu aramusubiza ati nimugende mubwire Yohana ibyo mwumvise n'ibyo mubonye, impumyi zirahumuka, ibirema biragenda, ababembe barakira, ibipfamatwi birumva, abapfuye barazurwa, abakene barabwirwa ubutumwa bwiza, kandi hahirwa ibyanjye bitazagusha, kandi hahirwa uw'ibyanjye bitazagusha. Imana idufashe cyane. Nageze mu gicucu cyawo numva nguwe neza, ingoyi z'urupfu zimpamu. Uyu musozi wa kabiri turawita ngo iki? Tubiheshejwe na Mwuka Wera w'Imana. Uyu musozi twawuhaye izina ryitwa Mushidikanyi. Mushidikanyi niryo zina twahaye uyu musozi. Kubera iki uyu musozi uje witwa Mushidikanyi? Uyu musozi iyo uwugezeho utangira gutekereza ko waba waribeshye inzira. Iyo ugeze kuri uyu musozi utangira gutekereza ko waba waribeshye inzira. Uyu musozi niwe musozi ugeraho ukageragezwa bakareba mu by'ukuri niba waraje muri iyi nzira warabitekerejeho. Mbibutse ko umuntu wese winjiye muri iyi nzira bamukorera test, ariko ubundi waje warabitekerejeho, waje warabyiyemeje, waje warafashe umwanzuro, waje uzi amakuru neza, waje wiyemeje kuzaba muri iyi nzira, waje wararahiye ko niyo rwaba ari urupfu nta ribi. Uyu ni umusozi ugeraho ugatangira kwibaza utari ku bundi iyi nzira niyo cyangwa siyo? Ni Yesu nakurikiye cyangwa si we? Ni Imana nizeye cyangwa si Imana? Bakristo bene data munkurikiye, reka nongere mbabwire ko akenshi iyo umuntu ayoboka Imana akizera Imana akaba umwemera cyangwa umwizera, aba yumva ko ibibazo birambiye. Abavuga uti pe nguye ahashashe, ubuzima burahindutse, imibereho iraje, ngiye kuba amahoro, ubuzima burahindutse. Ngibyo ibitekerezo n'imyumvire abantu benshi binjirana muri iyi nzira. Ibyo nabuze nzabibona, ibyo ntagezeho nzabigeraho, iterambere ntabonye nzaribona, abanyanza bazankunda. Ngiyi imyumvire n'ibitekerezo abantu binjirana muri iyi nzira benshi. Umuririmbyi umwe wa korali Intumwa Zidacogora yagize ati tugitangira iyi nzira twibwiraga ko ibibazo zacu zose birangiye, ariko ntitugezemo hagati biba biraducanze. Hari aho yagarutse kenshi agira ati ndarambiwe nisubiriyeyo, ariko
bagarutse bamubwira bati wirambirwa, humura, wicogora, nk'iyo urugamba rukomeye ruba rugiye kurangira. Nguyu umusozi witwa Mushidikanyi, abantu bageraho bagatangira kwibaza bati banza twaribeshye inzira, aho bari batubwiye banza atariho, aho twatekerezaga banza atariho twanyuze. Uwitwa Mukristo we yahise ngo ni igikombe shidikanyamana. Mu gatabo k'umugenzi igice cya mbere we yahise ngo ni igikombe shidikanyamana. Uyu ni Yeremiya, ni umuhanuzi wahanuriye amahanga, ni umuhanuzi wahanuye mu bihe bikomeye, ni umuhanuzi wahanuye ararwanywa, ariko kandi yarabonye Imana. Uyu yahamagawe n'Imana, ahamagarwa n'Imana akiri mutoya. Ese twe mugira ngo Imana ntiduhamagara tukiri bato? Mugira ngo Imana ntitumenya kera? Umwanditsi w'Abaroma yagize ati ab'Imana yamenye yabatoranyije kera, abo yatoranyije yarabatsindishije. Murumva umugambi w'Imana ku buzima bwacu igihe utangirira watangiye kera. Twinjira mu muhamagaro twisanga Imana yaradutoranyije. Uyu ni Yeremiya rero yamuhamagaye akiri muto, abanza no gushidikanya agira ati ibi bintu nshoyemo, ibi bintu mpamagariye, ibi bintu nyinjizamo, aho nzabishobora ko gifite imyaka y'ubutoya? Imana iramubwira iti humura, ndi kumwe nawe, nzabana nawe, inshuti yanjye wonkurikiye. Birashoboka ko izi mvugo wigeze uzumva mu matwi yawe nk'izo Yeremiya yabwiwe, abwirwa ati humura, nzabana nawe, ntacyo uzaba, nzagendana nawe, humura rwose, humura, ndi Imana yawe, humura, humura. Nizo rwose warazibwiwe. Yeremiya yaginjiye mu muhamagaro azi neza ko ari Imana imuhamagaye. Ureke bimwe by'ubu ngubu batwigirizaho nkana, rimwe na rimwe abahanuzi bakanatubeshya, bakatubwira n'iby'Imana itababwiye, bakatubwira ngo niyo ibivuze, nyamara ari ibyo bihimbiye. Ejo bikadukoraho twibwiraga ngo ni Imana yavuganye natwe, ariko uyu Yeremiya niyo yavuganye nawe, si umuntu wamubwiye. Imana nishimye. Oh, haleluya, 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 haleluya. Uyu ni umusozi umuntu yibaza niba ari Imana yakurikiye cyangwa niba atariyo yakurikiye. Hagati mu muhamagaro Yeremiya yahuye n'ibigaragazo byinshi, kugera ku rwego ahura n'intambara zaba yakita ngo ni bagenzi be muri uyu mwuga, muri ubu buhanuzi. Ese mugira ngo mu bigaragazo n'intambara duhura nazo muri uru rugendo ntiharimo n'izo duterwa n'abo twakita ngo ni bene wacu mu byo kwizera? Ntiharimo n'izo duterwa n'abo twakita ngo ni bene data mu byo kwizera? Ntiharimo n'ibyo duhura nabyo duterwa n'abo twakita ngo dufatikanyije urugendo? Ntiharimo ibyo duhura nabyo tubitewe n'abo twakita ngo twese twizeye umwami umwe? Uyu Yeremiya yaratotejwe kugera ku rwego n'abo yakita ngo ni bagenzi bo mu byo guhanura nabo bamubangamira. Aha rero niho yinjiye kuri uyu musozi Mushidikanyi, atangira kuvuga uti ariko murabizi, nta kabuza ibyo nishoyemo Imana yaranshutse, namwe nimwumve. Aho umuntu atangiye gutekereza ko Imana ari umushukanyi, ubundi tuzi ko umushukanyi nk'uko ijambo ry'Imana ribivuga ari Satani. Ntabwo Imana ishukana. Ariko iyo umuntu ageze kuri kuri uyu musozi, hari ubwo avuga amagambo ativugishije, atewe n'umubabaro n'agahinda, harimo no gutekereza ko yibeshye inzira. Ariko uyu we none hatangiye kugira ati nta kabuza Imana yaranshutse. Bana b'Imana, ntabwo Imana yagushutse, nuko ugeze ku musozi Mushidikanyi, aho wibaza uti se niyo cyangwa siyo? Imisozi umukristo anyuraho ajya mu bwami bw'Imana, niyo nyigisho turimo turaganira. Imana ihumugisha Bosco Nshuti aragira ati sinjirata ikindi uretse umusaraba umwami wacu Yesu Kristo aduhinduye kuba abana b'Imana,
tumaze guhinduka abana b'Imana, twatangiye urugendo rugana mu bwami bw'Imana, aho Imana yacu iri kandi twifuza kuzabana nayo. Turakomeje turebera hamwe mu by'ukuri iby'uyu musozi, benshi tuwunyuraho, abandi muzawunyuraho. Niba utaranawunyuraho birashoboka cyane ko bakwakwije amata n'ubuki ukiza, ariko hamwe tuza. Iyi nzira, uru rugendo rurasa ku bagenzi, ni ukuri rurasa, ntabwo izi nzira ari ebyiri, izi nzira ni imwe twese tunyuramo. Ntabwo rero mfite iyanjye ngo nawe ugire iyawe. Icyakora amashusho n'amasura y'ibigeragezo ashobora gutandukana, ariko icyo nzi cyo ni uko nta kitari rusange mu bana b'Imana. Uko niko umugabo witwa Pawulo yabwiye Abanyakorinto, arabwira ngo erega nta kitari rusange mu bana b'Imana. Twihuse rero, uyu ni Yohana umubatiza. Umubatiza niwe wabatije Yesu, amusanze kuri Yorodani yamubatije. Namwe nimureba umuntu w'umushumba wabatije Imana, abatiza umwami, abatiza Yesu, umwami w'abami wari uvuye mu ijuru, akamwibiza, akamudubika, akamubatiza. Uyu Yohana murumva atarakomeye, ntiyari afite amakuru, ntiyari yizewe, ntiyari yemewe, ntiyari amaze iminsi avuze urw'amakomera asakuza mu butayu, yicwa n'inzara, agira ngo utavuga uti nimutunganye inzira z'Uwiteka mugorore inzira ze. Murumva uyu mugabo atarakomeye, ataravuze ubutumwa buruta n'ubwo twavuze. Hari igihe twicara tukavuga tuti twavuze ubutumwa, tukajya muri detaye z'imyaka tumaze tuvuga ubutumwa. Uyu munsi turi kubuvuga baduha za mikorofone, bagira bate? Iteraniro, urusengero rutarengeje metero 10 na zingayo, dufite za mikorofone impande zose, za oparireri bazicometse. Ariko uyu yitwa Yohana Mubatiza yahagararaga mu butayu, akabwiriza umurwa wose, akabwiriza umudugudu wose, abantu bose bakumva ubutumwa bwiza. Murumva uyu mugabo ataravuze? Yaravuze, ni ukuri yaravuze. Ariko ngo iminsi mibi mugereho, agera ku musozi witwa Mushidikanyi, aho yibaza niba ari Yesu yabatije cyangwa niba atari we, niba ari we yabwiye abantu cyangwa niba atari we, niba ari we yari ategereje cyangwa niba atari we yari ategereje. Burya yari ageze mu buroko, ari mu nzu y'imbohe, umusozi Mushidikanyi, aho yari atangiye kwibaza uti banza atari we, ahubwo bambwire ntegereze undi. Ariko igitangaje, Kristo yamubwije ukuri ko ku mutima, aramubwira uti ni ngewe, kandi n'imirimo iri gukoreka rwose, yewe Yohana we, kandi wirinde utagwa, ntibikugushe. Abantu benshi bagushijwe n'imvugo za Kristo, abantu benshi bagushijwe n'imvugo z'Imana, kubwirwa ko ibintu bihindutse bakabona bigiye byakomera, kubwirwa ko batabayo kandi bakabona urugamba rurarimbanije, kubwirwa ko bazamererwa neza bakabona bamerewe nabi, kubwirwa ko bazishima ahubwo bakabona barababaye, kubwirwa ko bazaseka bakabona bararize. Abantu benshi byarabagushije, bahisemo ibasubiza mu Egiputa. Ariko nimugarukiraho, uyu ni umusozi witwa Mushidikanyi. Nimwigira imbere muzabona uburengezi bw'Imana, nimwigira imbere muzabona ubutabazi bw'Imana. Imana nishimwe. Haleluya, haleluya. Numva nguwe neza ingoyi z'urupfu. Igitabo cya mbere cy'Abami igice c'19, uyu mugabo yitwa Eliya twese turamusoma turamwumva, yabaye ikirangirire, yanditse amateka. Uyu Eliya niwe wamanuye umuriro uva mu ijuru utwika igicaniro. Uyu Eliya niwe wahagaze mu butware, agategeka ko ingabo umwami yari amwoherereje kumufata zishya zigakongoka, ingabo batayo zigera kuri 3 zose zishya. Uyu Eliya niwe ufite amateka akomeye cyane yo gucebura, akagenda adateze, atanyuze mu modoka, adateze indege, agatanga umwami wari uri ku mafarashi kugera ku irembo. Uyu Eliya afite amateka akomeye, yakoze ibitangaza bikomeye. Uyu nguyu yagiye ahindura amazi, yagiye atubura ibintu byari bike bikaba byinshi. Harya uyu mugabo murumva adakaze, atarakoranye n'Imana. Ariko reka mbere kageze ku musozi Mushidikanyi, amagambo yavuze, yagize ati
nyuma yo kumanura umuriro no gutwika igicaniro kigashya, uwitwa Yezebeli wari shitani muri we. Ndamubwira ngo hari abantu bafite amashitani muri bo, bigendera ukagira ngo ni abantu ariko bafite amashitani. Uyu ni Yezebeli, umugore wa Ahabu, yari afite amashitani. Avuga amagambo akomeye, aravuga mwumva nkubwire Eliya we, mumubwirire muti nintamuhwanya n'abahanuzi b'ibinyoma banjye yishe, imana zizabimpore. Umva ngo Eliya ageze ku musozi witwa Mushidikanye, ngo aragenda agahinda ngo umubabaro uramwica, ngo yumva agize ubwoba bwinshi, ngo aratengurwa. Baragenda ajya ku musozi ngo yicara munsi y'igiti cy'umuratemu, ngo ashaka kwiyahura. Aravuga ngo ariko ngiye kubwanjye numva gupfa bindutiye kubaho. Ariko ahangaha niwe yari atajya kuvuga ngo ubu ni Imana nakurikiye, niyo navugiye, niyo nahagarariye ku musozi Karumeli, cyangwa siyo. Uyu ni umusozi Mushidikanye, aho umuntu agotwa n'amakuba impande zose, akagotwa n'ibigeragezo n'ibibazo, agatangira gutekereza niba ari Imana yakurikiye cyangwa atariyo yakurikiye. Ariko burya niyo nuko uba ugeze ku musozi wo kutestinga barebe mu by'ukuri n'ibizo urimo warabijemo by'ukuri. Abisirayeli ngo bawugezeho batangira kubwira Mose, baramubwira batari ko Mose, ubundi wari udukuye mu Egiputa tujyana he? Iyo uza kutureka tugapfirayo. Hari igihe abantu batekereza, hari igihe abantu bavuga bati ubundi nari nkijijwe njyahe, najyaga he? Ko mbona ahubwo naje habi kurutaho nari nibereye. Hari igihe abantu bisubiramo bakavuga bati ko kiri umupagani ntaburaye, ko kiri umupagani nari meze neza, ko kiri umupagani ntigeze mbura umwenda, ubu najyaga he? Ariko ndagagira babwira ngo nimukomere muhagarare kigabo. Ni umusozi wo kubagerageza ngo barebe niba muzi ukuri koko mwarahisemo gukurikira Kristo, mwabitekerejeho. Ahangaha niho Petero n'abigishwa bageze nyuma y'uko Yesu Kristo bari barizeye abacitse cyangwa se abasize, yisubiriye mu bwami bwe, yisubiriye mu ijuru. Baravugana batari ko murabizi, uyu mugabo ibyo nta wabimenya, yatuburaga imitsima tukarya, none dore aragiye. Mwaretse tukifatira inshundura, ngo bafata inshundura bahitamo kujya kongera gukora umwuga bakoraga. Uyu musozi benshi iyo bawugezeho bahitamo gusubira mu myuga bakoraga. Uwakoraga igifunda akagisubiramo, uwaryaga yibye akajya kwiba, watekaga imitwe akayiteka, uwabeshyaga akabeshya, akavuga bati byose n'ahandi n'ubundi, bagasubira mu Egiputa mu mutima, abandi bakabishyira muri puratike. Ayiwe, ariko nimukomere, uyu ni umusozi ukaze, nimuwunesherezaho, nimuhagarara kigabo mugatsinda, nimuhagarara kigabo mugakomera, muzabwirwa ijambo ry'iryo Imana yabwiye Mose, mubwira iti bwira Abisiraheli bahumure, bakomeze urugendo, Abanyegiputa babona uyu munsi ntibazongera kubabona. Nimuhumure uyu musozi nubwo bateye ubwoba, ukawuteye benshi gushidikanya no gutekereza ku Mana ko baba baribeshye ku nzira. Burya n'inzira niko iteye, niko imeze, n'aka gasozi kabamo. Nimwemere mukanyureho, nimwigira imbere, hari indi misozi muzinjiraho. Imana nibaha umugisha. N'ikiganiro ijambo ry'ubugingo n'Evangeliste Misaga Rushiredi muri kumwe muri izi nyigisho, nk'uko tugenda tubana no mu zindi. Munyemerere dusumbikire aka gace ka gatatu, hano tuzakomeza n'agace ka kane. Imana nibane namwe, kora share, usangize bene so izi nyigisho uko uzibona, kandi nzi neza ko abajyana na Kristo gutabara abandi aribo bazagabana umugisha w'Imana. Uri ku gasozi, uri ku musozi ushidikanya, urimo wibaza uti se bimeze bite? Komera dusenga Imana. Mana yacu turagushimiye, ijambo ryawe ni rizima kandi ni ryera. Nzi neza ko iyo turyumvishije kandi tukaryitaho ritanga impinduka mu bugingo bwacu. Unyemerere rero buri muntu wese aho aherereye n'aho ateze amatwi akurikije ijambo ryawe, umugirire ibambe kandi umufashe ye gusubizwa inyuma n'ibizabona no gutekereza ko baramushutse. Ntabwo ushukana, aho tugana ni heza si habi, nubwo inzira tunyuramo ibasha kubigoye, ariko aho tujyana ni heza ntabwo ari habi. Nizo koko benshi bahitamo kuyikwepa, abandi barayitinye binyurira mu ngari bavuga bati ntitwabishobora, ejo tutazahura n'akaga. Ariko muzi ko bahisemo kuyinyuramo, aho bajyana ni heza. Nk'uko wanyuze muri iyi nzira ikugoye Kristo, bikarangira utsinze kandi unesheje, ugahabwa ubutware n'uyu munsi ukaba uri umwami, ni nako abayinyuramo nabo nibanesha bakayinyuramo bakazanesha, uzabaha ubutware, uzabaha ubwami, uzabatumbagiza, uzabashyira hejuru. Reka ngushimire ko uzatubasha muri byose, mu izina rya Kristo Yesu, amen.
nyura kuri 07845247 07845247 mu gihe hari icyo wifuza kutubwira, kutugisha inama, kudusangiza inyunganizi. Imana nibahe umugisha.